Umuvugo, umuvugo, umwana wifuzwa. Ngaho inganzo mvuga uwo mwana, umwana mwiza wuje urugwiro, umwana ushamaje bose bashaka, umwana uhebuje wigirwaho na benshi, umwana ukura agamije kubaka isi nziza, ni umwana ushoboye kandi ushobotse. Ndavuga uwo wasa ashaka, ahunda umunezero agicura mu nda, ategurirwa byose by'ubuzima bwa muntu, maze akurana itoto ritera ubwuzu, ubuhanga n'ubwenge bimuhindura igihangange. Ni umwana wumvira Imana akubaha bose, ikinyabupfura n'isuku yabigize intego, akoresha amaboko n'umutima nama bakamurata, gukunda no gusenga Imana biramuranga, imico ye myiza itera bose kuvuga bati uno mwana ni Imana y'u Rwanda. Ese uwo mwana mvuga agira inkomoko? Mana turagushima ko wamuhanze umukunze, wamuhunze ubwiza umuha ishusho yawe, habwa amashyi y'urufaya Mana nziza, uvugirizwe impundu ingoma n'imana. Mubyeyi, va mu byo wita shuguri, urere uwo mwana wawe na Rurema, agaciro Ruhanga wamuguhaye, ukunda uburere bwiza bubereye isi yacu, mutoze gukura akunda kwa akanasenga Imana, azaba umwana ushoboye kandi ushobotse. Dini cyangwa itorero ry'Imana, ese ntacyo bikubwira iyo ubona umukumbi yagushinze wibasiwe na Sekibi wasizoye? Haguruka ubafashe gutsinda iby'isi, batoze kugera ikirenge mu cya Yezu, nk'uko yabitugaragarije i Nazareti, ubwo yari akiri ikibono nkatwe, maze ubona umwana ushoboye kandi ushobotse. Muyobozi, huza abayoborwa bawe bose, maze wongere igitsure, rinda kandi urengere umwana, akure atuje kandi atekanye, ariko kandi atererwa ababyeyi, azaba umwana ushoboye kandi ushobotse. Mwana ni wowe mizero y'ahazaza, ibi byose ni wowe ubwirwa, nubica amazi uzangara, nubiha agaciro uzaba ingenzi. Ubaha Imana wubahe bose, koresha amaboko ukoreshe ubwenge, wubake igihugu cyawe n'isi yose, ugaragaze ko uri umwana ushoboye kandi ushobotse. Twese dufate n'urunana duhuza imbaraga zacu, twite ku mwana uwo ari we wese, kuko ari imbuto nziza Imana yabibye, muze twizigire tuwire tutayagara, tuzasarura umwana ushoboye kandi ushobotse. Mubigejejweho n'impamyabigwi abana ba EP Kiribata, murakoze.